Mwatubabari. Shiramo, shiramo. None ko Wowe gucana byakunaniye. Nkatabu. Nangiye kwisanga muri moru. Nangiye gupfa mu ijuru, ntabwo ari. Bigende, twagiye. Iragasha ewe. None wowe nangiye gusha. Miye kukibona. Mama we! Yagiye. Ndangira nti. Mugire ntabwo yagiye. Ngende rwamengezemo ndebe. Fata ku kibuno ntagusurira. Ko na bya buryo babiri. Sina. Wareba. None simwa reba ka gatoki twiga urabona twakamaze kandi wowe wakokeje. Ko twabuze ikibiriti twabuze. Wari ugukotsa muri runonko, iyo ureka tukagateka. N'amazi harimo. Umva rero, urabona inzara imeze nabi, urumva, kandi uri kubona mama nawe yagiye, nawe uri hano. Yisi yakubwiye ko aramara iminsi 3 ataza. Ni tuzaba turi kurya iki? Nyine tuzaba turi kwibesha. None ko wamwihenuyeho ngo niyo wagenda wabaho, niwo wamwihenuyeho. Ngaho kandebe rero ukuntu urabaho. Wakomeza wareka ko buransakuriza. Nyine ahubwo weho ukuntu tugiye kwibeshaho natwe, urumva? Uzi ko uri kuvuga nkagira ngo uri gusura, reka kuba uramvugira mu nzu. None ntabwo ushaka kurya? Kurya? N'ibyo biri he? Ibintu ndi kukubwira ni ibintu birimo ibyo kurya. Ibiki se biri he? Reba hariya haruguru, hariya haruguru. Ni mu kwandera bya bigori biri ku nzira. Hehe? Hejuru y'umuhanda, hejuru y'umuhanda. Hariya se? Hi. Ubwo uri kuvuga ibyande? Sinzi nimba ari Si bya rwa rugore? Rubyibushe. Rwa Dembe. Urwo. Nye, sawa. Ngize nundi uri kuvuga. Reba. Dembe uramuzi? Ntabwo yabirindishije. Urumva ko tugiye kugenda. Uzi ko n'inyoni igiyemo ipfa? Uzi ko turi inyoni, ko turi abantu, inyoni nyine irapfa kubera ko ari inyoni. Twebwe tuza turabica, tuze tubyoze. Twotse. Byose. Tubyotse, turenzeho amazi. Abandi badufashe. Ibitoki aribyo twibaga ntibadufate kubera ko duhitaga twiruka. None ibigori wabyirukanka. Umuntu ko bafataga umuntu muto, bafataga umuntu munini. Twebwe ntabwo badufata. Twebwe kuriya tubibona ni ntabadufata. Ntabwo banabitinyuka, bavuga ati umuntu mukuru ntabwo bamufataga. Oya, ahubwo iyo umuntu avuze ngo ni imbwa ntabwo bamufataga. Ngo ndi imbwa. N'ubu tukagenda twabyiba tukavuga ngo turi imbwa, nta muntu wadufata. Ntiwavuga ngo uru ruheri. Tujye kubireba. Weho uvuga tugende. Kinga nagafatura turajana. None wabitwara mu ntoki. Tujane byinshi ku buryo na mama yaza agasanga turacyabifite nawe akarya. Ya atubaje kwa twabikuye. Twavuga twabyibye ntiyadutwara. Mama aragukangaga kari agakecuru. Ha, ejo ndi kwagukubise ko warize. Nuko yankubise handi mfite igisebe. Gahunda yari rero tuje kubyiba tubireke. Tugende. Sha. None urakumva nyenyenyenyenye nituhagera ngo ni wowe uragira. Wayihora sinindi uraja. Wayihora nindi uraja. Aka karaduhaza. Waza shyiramo umunyu. Tugende. Gusa ubundi baje kwiba kiriya kidobo. Bariba ikidobo. Baribamo iki se umuntu, ikintu kirimo bariba? Aba bantu bamariye ibigori ni bande? Kundebera arakunda ibigori byanje babigize. Ndebera. Usi koko abo bantu banshaka hirya. Komana ko. Ugusumuro ngo ndebera kuntu ibigori, ngo ndebera ko. Komana we. Abo bantu baga banshaka hirya. Nahinze batari kure. Bondebera wa bigori byanje babimaze. Ubu nzagire. Ubu nzagire neko. Ariko nanjye rigenda shaka yakadiye. Ndashiramo akadiye. Komera cyane, komera we, komera. Komera. Uri Uri kwitotomba. kwitotomba. Kwitotomba si ibigori byanje babimaze. Usanga witotombya nuko ugiye kutubona Ibigori byanje kugudiha ibigori. babimaze do. Uzi. Waduha ibigori. Wanyera nka bitatu byo Bezera. kuyokereza. Ndi kubona byeze se. Abasamba bankoze. Abasamba bankoze. Akari mudusigati dusa neza we. Abasamba. Ubu nciye nka kiriya bibiro. Subu mbagire nte? Ese bagukubise? Mareba nka cya cangoma. Reba ibigori babimaze. Enda. Uraho se? Komera cyane, komera. Komera cyane. Kome. None si wowe ibi Akujya kandagira nyuma. Dore ugenda gukandagira umwanda nuko umara kunya bakaza no kunya mu nzira. Ndebera badaha goko mana si bari bahaze. Mana. None si rero reka nkubwire, wagira iki kigori mwizi karitsiye zituwe n'abantu ntugire umurinzi. None se njyambaga ntarashoye? Nanjye mpingaga narashoye. None ko nta murinzi ufite, uzi ngo buri wese si ukuhagira mukwe. None se umurinzi ndamukura. Wado turaha. Gushaka umurinzi Cyangwa kirimo byo. akadiye. Wamereza akazi. Njye n'ubu Waduha akazi simnje na mama natwe ubishoboye. Uri gushakisha abantu rubanda kandi duhari. Turahari. Ubwo mwashobora kurinda. Baba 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 Ubu baba. mwashobora kubirinda ku buryo Uriya murima si gwa munyandekwe ninde wagurinze? Chore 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 chore. Ntago ari. Iriya hose mu nkuka turindaga n'ibisheke. Naguha iminsi ibiri adaciye kabiri natakuzaniye abasambi wawe ukangana. Mama na ngayi twabakuzanira. Ngaho tubwire, ngaho se mumbwize ukuri ni dore iyo bigeze. Yego twabibonye, turabizi, tubaga Ejo bundi ari tukuhahiramo ari ukuntu naje tukubitambagira. gucamo ikigori. Turi kubireba. Ntago ni umusigati. None None ngo twumvikane niba murabiri. Aha, Turabiri. ibyo nibyo twari Ahubwo dushaka. turaduha nka binera. Aduhangahera. Mbese bine birimo. Kimwe kugenda Mama anaduha nk'2000. 3000. Uyu murima gose. Ngaragwa binga. Araduha bitatu ku murima gose. Bitatu na bine amenshi naya. Oya, namwe muri kuvuga menshi. Uraduha 3000. Namwe muri kuvuga menshi. Ndabakubita 1000. Ngahe? 1000. 1000. Duhe 2500. Oya, ndabaha 1000. Duhe 2620. Oya, ndabaha 1000 kandi hose. Sima ubwo rucogocogo uri kurushaho Mujye kugira rutange. murazamuka n'iriya. None ukugira ngo 20 ntago ari ibido y'amazi. Nadukubite bibiri. Oya. 1000. Duhereze 1500. Ndashiraho 100. Nanjye mwumva ko ntari kubagora. 1520. 20. Ariko namwe mumanza mureba ukuntu umurima rwose ibigori None se babimazemo. turi kubona ko guhera iriya hejuru Ako kukagenda tuyeme kukagenda nta tuyeme. kukagenda. Nubundi siko tubonye hano tujaje turiyera. Nta ribi. Aho kwirirwa. Duhe vanse. Nahise vanse yankahe. Duhereze vanse. Ndabaha vanse mutari mwakora. Vanse sinago uzi ko Munyakazi nawe yayiduhaye twagize twakoze. Reka nze nabona tumuzanira abantu Nituzana igisambo uzaduha vanse. Nzabahemba. Twebwe 3000 byacu dembera dembera dore ugira ngo Twumvikanye 1100. 1120 gacu. Simbikubwiye twagiye. Twumvikanye. Tugiye gutangira ubu ngubu kandi dore akazi twagatangiye. Ubu weho unashaka wagenda. Ushaka wanagenda. Dore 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 muzagere n'iriya nakurikiye Hose. Turahamenyaga ducagamo n'utugoye. Ubwo noneho ngaho mutangira akazi. Ntatuzongera gutera. Mutangira akazi. Nyine ubu ushaka wewe wagenda igicamunsi ndaza kukureba mu by'ukuntu byagenze. Kangere wowe genda. Akazi keza. Ntago tuzongera guteka saa. Dore upfa kutazazana ibintu by'ubujyanye. Narega mbahaye ibigori byanje ngo abe aribyo muja murarya. Turabirya turabiranye natwe tujya guteka bakaza bakabirya. Mbese ubu duciyemo bitanu bya buri munsi. Reka da ntabwo mbahaye akazi ko kujya muje muranyibira ibigori. Oya, turabirinda. Uko abyifuza ubwo rero mureke tujaja turabirinda nta n'ikigori tujaja turajya cyawe. Tuzongera guteka. Twe tugenda rero. Naho ubundi bugiye. Ubwo tuzabona utugeneye mu gusarura. Gusarura uzatugenera. Nta kibazo. Akazi keza. Yego. Ubwo ndabona uwo musambo mumunzaniye. Shogoshe. Hanyuma rero. Ntufatiramo umuntu. Ko nawe mama rero nje uri kunse. Wowe Na wambwira utari kunkubita. Dore bizo uri kunkubita cyangwa iyi dosiye nje nawe tuyive. Ndikukubwira ngo umuntu ajaje abwirirwa ari kurinda ibi bigori. Ururobwa nawe ufatira mu Ndimo. muntu umuca amabya. Umuntu ajaje arabwirirwa se ari kubireba. Nyine none uzafata uzamukorera iki? Nzamuvuna imbavu cyangwa mukure mu Uzamuca amabya nyababyeyi. sha, uzamukuramo ibintu byahindutse. Byarenze ubu kwa Dembele ntabwo ni urucucu. Ntabwo uri kubabona ku gahene. Mbese ibyo byo nabyo kwa Kankindi. Kwibana nawe rero ni nko banywe katumira. Bye. Gera kwica. Iki agahene. Ahita kwiba ibigori. Ibigori tubireke watubonye ihene. Agahene. Isi Hey! Hey! Akure karaza. Abantu barahaze. karaziritse. Fasha n'ibigori nka bitatu tugende turabiba. Aya. Kiraremeye. Oya nawe. Fata nawe hano imbere. Nta muntu Abantu barahaze. Bari kuguha. Barabijyanye ni bya byana byo kwa Kankindi. Umva ngo kari kunkunda sinzi wabo. Ukuntu kari gusura kari y'ubuteke. Reka gusura hano, nusura hano ntabwo ari iwanyu. Reka gusura. Agasoma. Narusoma njyewe. Bavayo. Tugiye kugasoma. Narusoma ni urwaye. Noneho ajya tubigenza tukotse Tuyibaga tujye kwigurisha inyama. Tuyibage. Ako shaba dufashe. Ayana. Zana zana zandika. Munsobe. Musore. Uzi ukuntu kasuza turi kuza. Kansuriyeho. Amakoma. Amakoma Amakoma ntabwo ari ikibazo. Amakoma ntabwo ari ikibazo. Muri mubi ahubwo ugiye gukora gira wavaho. Uribeshe ukayikora ujya gusandaza. Ni namwe mwibaga ibigori mwabisambo. Banze mpamagare Dembele. Soko ni mubi. Banze mpamagare Dembele. Ariko ugiye kwibaga hari ugiye Yego hamagara Dembele. Uhere ku kaguru. Zana nakungagira. Alo. Alo. Ariko kudusakuriza. Dembe urihe? Banguka hano kwa Kankindi umva. Turabafashe banguka. Ni umugabo yikoze. Banguka. Icyo cyuma kimanura ugikoze no. Ibeshe. Fata kano ka. Ibeshe. Ushobora gusanga hano hari imbutiri. Ibyo binwa nabitanura. Nabitatamu. Ni buri umugabo ngoyi. Kandi urareba umusatsi. Iyi yana muyikuye. Yanyu sikari yanyu ntabwo tuvuye kuyigura. Muyiguze. Yibandagiye. Yibandagiye ngo mutsi yibarema. None siko batubye. Dore sikakubwiye. Reba nabanyi bago. Reba none sinabaye kadi karaba ngo. Abana banyu biraga ibigori. Iyi bucagende yari igiye gukora iki? Ubu mutwe gurukunda. Reka mbabaze yemwe ba. Ni mwebwe mwanyibihaga ibigori ngabo banyibiraga ibigori. Ngabo bahora mwebwe. Abasaba Kanyindira. Azazi kwa Kanyindi situje turi kubirukaho ihene. Wakomeza ugafata ihene sitwaye twayizirisha. Nakikubyoroka muri ayo mara akafata iki cyuma kakabwa. Karindwi. Ni mwebwe munyibiraga ibigori. Iyo niyo wayizituye. Nizigegera zigize ikinani zigize ikinani. Ibigori byanjye muragenda mubigera kuri. Umva. Ntabwo nemeranye nawe. Polisi. N'uyu ntabwo ari njyewe. Ntimunyereke ibigori mwakiye. Ndebe uko bingana. Ntabwo yabishe mu kintu. Tubatesheje ari yemwe bakwicuza. Babatesheje bari baje guca ibigori kandi n'ubundi bahoramo na nijoro. Dore iki nicyo kibaga kiri imbere. Karuyu bicaga ni njyewe bicaga. Ariko mwabana mwe mwasuzugura. Yifate. Sinakubwiye ngo nzakwereka abasambo. Cyakora ndakwera. Dore ngaha. Wayifata uri Ariko none Paka mwasuzugura. Fatana. None se bose bibi. Fatana. Bahise biba ihene. Fatana. Ariko nawe mama uri kubisondeka. Ibi bintu uri gukora mu nta bwenge bwe. Ubu uri kubona ufite ubwenge uyu usabaye ikizira. Wowe ntabyo uzi. Ihe ni ukuyireba ukabona ari mwene wanyu. Ako mwabana kakabwa na karindwi. Ariko nyoko mbese yagiye. Nyoko yagiye. Mama Nyoko yagiye. bakajya twenyine yagiye mu Buganda. Nese ubu bana umuntu yabakorera. Uzi Akagusaba hano. None wari i Buganda bafataga ibisambo bakabitwika. Ako mama reka nze nkwereke. Basi Tubitwika. uri mubi. Ibi bintu tubitwika. Reka mbeho umusirikari rimwe. Nyoko hasi. Ja. Irahene kirayirekuye. Ma wayiruka. Icyo nacyo gikupatu. Waja ahava. Ariko Nta kindi umuntu yabakorera. Wajama wajibu. mujyame neza. Vuba. Nta kindi umuntu yabakorera. Biryamagaho. Ma. mwatubabari. Shiramo. None ko Wowe gucana byakunaniye. Ko wakwitonda nka tabu. nangiye kwisanga muri moru. Ma unaanza gucana. Yego. Nenze nyaraga mu buriri mwana, umwana wa nyaraga mu buriri. None se mwatubabara ko tutazongera. Njyewe nawe ucanye umuriro. Ubu utari kwaka mbese. Icucu. Siwakureba nakushimije. Oya shaka urafatwa sha tubitwi. Muri ibicucu. Gumasi wa gicucu. Wamba unatabibyira mama. Mubyihora muze tugende. Ari ibintu Ariko kinagana. ubundi birikuramo. Uretse gumanza gufatwe tugende tuzi ko gwatse. Manza bibisobagamora. Ese ntabwo uri kubireba ibigabo bingana gutya bimeze nk'ibirimo arima byawe bidasobaga mu buriri. Ma kabaye tugende. Tugende. Twagiye. Biragasha. Ewe. None wowe nangiye gusha. Miye kukibona. Ubu kuza gutura ndandi gusha mu mugongo.